izamwizudukunda isezerano ryawe uzaba muri twebwe nibyo bitunezeza utuzanira amahoro sabato nziza zose utuzanira amahoro sabato nziza tukoze gatandatu tubwirizwa n'Imana none dushakirwe urusengero rwayo n'umusurutindi ushuzi byo mw'ijuru n'umusurutindi nibucuze mw'ijuru tugusaba umugisha mw'izina ry'umukiza tugirire imbabazi udutsembe w'ibyaha ducike mu by'isi turukane nawe ducike mu by'isi turukire muri twe inshuti bakundwa twongere gushima Imana yacu yongeye kuduha uyu mwanya bari kunkurikira mukoresheje Facebook namwe muri kuri Zoom ndongera kubaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu mbere yuko dutangira nkuko twabifite gahunda yo twiga iki kigo ibyigwa mu isaha nk'ingiyi hari mbere yuko tugira icyo dutangira nagira ngo mbabwire ko gahunda igiye guhinduka gatoya ikigo n'ubwo aricyo tugiye kureberaho uyu mwanya ubundi nzongera kugaruka ntabwo nahita mbabwira kuko iyi weekend ndumva ntabwo ndi kuboneka neza ku buryo ejo twakongera tugakora ikindi kigwa ubwo nyuma yaho nzagira ngaruke mbabwire tuzagira tugukomezanye kuko icyo Imana iduhamagara no kugira ngo uko bwije uko bukiye tujye turushaho gutera intambwe mu mucyo iduha kandi biragaragara ko hari byinshi dukeneye kongera gusobanukirwa kuko turacyari mu itangiriro ryabyo ubwo rero Imana kwizabishima tuzakomezanya na ku bindi ntabwo byose twitwize ko biba Imana bifitiye umugambi kandi bifite uburyo igenda tuyobora mbere yuko rero dutangira ndagira ngo dufate akanya tubanze dusenge Data wera Mana yacu uhimbazwe kubw'ubuntu n'imbabazi utugirira turagushima Data kubw'uburinzi bukomeye bubana natwe ibihe byose turagushimira uyu mwanya isaha nk'iyi uduhaye cyane cyane mu munsi wera wabahaye umugisha w'isabato yera ukaba duhamagara Mwami kugira ngo tuzi ibibereho bwiza bwawe turusheho guhabwa imigisha kandi turusheho gushyira intekerezo zacu kuri ubu by'ijuru maze rero dutumbira twumve ko iby'isi tugomba kubitera umugongo Data tubishimira kubwo umucyo ugenda tuha buri munsi uko bwije uko bukeye uko tuzi Mwami tukora tuzi uko twe twiyizi ndagusaba kugira ngo utunganye imitima yacu yakira iri jambo uduha ari njye Data ubinyuzamo ndagusaba ngo waboneka bagumye kuba hafi kandi ubumeze umutima kugira ngo ijambo ryawe uko ribona umwanya ndagusaba kugira ngo simba ari ibyo uje uvuga Mwami ari wowe ubwo wivugira uzi bikwiriye kandi waha abana bawe bari batandukanye mu mpande z'isi ndagusaba kugira ngo nabo ubegere kandi ugumye kubakomeza mu ntambwe batera ku bwije uko bukeye
izo ntambwe zabo data ndabasabira kugira ngo ube ugumye kubakomeza urubuto rubibwa mwami ari wowe urwuhirira kandi ari nawe urukuza, maze data ijambo ryawe rirushe kugira umwanya muri bo ndetse rigumye gusakara hose hirya hino. Ibyo nibyo mwami ngusaba nk'umwana w'umuntu, ariko wowe data uri mu ijuru uzi ibindi byose bidukwiriye kandi byagirira umumaro itorero ryawe muri rusange, ubitwongere mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ndongera rero kubasuhuza kuko rwose ni byiza ko tujya tubona akanya nk'aka ngaka. Ubushize twarebye ibyigwa nk'uko nabwiye ibintu byose n'uruhererekane, urwo ruhererekane ndetse nidukumye kugera twigira imbere tuzabona ko urwo ruhererekane ni ngombwa ko rubaho, nk'uko nanone twabonye ko hari intambwe eshatu buri muntu aba agomba gutera. Ni ukuvuga ngo cya kigwa cya mbere kirebana n'icyo kugira ukwizera guhamye gushikamye ku ijambo ry'Imana. Iryo jambo ry'Imana kandi nanone ukaba ari umuco Imana igenda twongera uko bwije uko bukeye twigira imbere intambwe ku yindi. Mbese nk'umuntu uri mu rugendo koko iyo tugenda twitera intambwe turagenda tukagera ahantu aho ukatubwira ati mwitonde aho ngaho hari hameze nabi umeze gutya, ati mwitonde. Ndetse uzasanga nk'abatwara imodoka bagenda ku mihanda usanga bagenda batubwira bati aho ugeze aha n'aha twitonde ugabanye byose. Mbese nabwo n'ijambo ry'Imana mu nzira y'Imana tuyoboramo naryo riko bimeze, rigiye naryo rero hari umucyo igenda iduha uko bwije uko bukeye tugenda twigira imbere. Ni nabyo mpamvu nari nababwiye ndetse ku kigo kiheruka ubwo twageragezaga kureba ukuntu intambwe eshatu zogenda dutera, ndetse tukongera tukabona iyo nzira n'ubundi ko iyo nzira n'ubundi igiye ifite imbago cyangwa se ibyapa. Izo mbago ibyo byapa bigenda twereka aho tugeze, bitubwira aho tugeze. Nkuko tunababwiye nawe mwabonye ko ari umucyo nanone tuhabwa mu gitabo cya Daniyeli, kandi nanone icyo gitabo cya Daniyeli nanone kikagenda uko tugenda twigira imbere. Ntabwo mu ntangiriro kiba cyashoboye gusobanuka ku buryo umuntu wese avuga ati ndabisobanukiwe ndi kubyumva bigitangira Imana kitanga umucyo, ahubwo uko umuntu yagendaga yigira imbere niko yagendaga asobanukirwa. Impamvu rero ndi kubahaye amagambo ndagira ngo adufashe kongera kugafata icyo cyerekezo, kuko n'ubundi byo tugiye kurebera hamwe biriya muri icyo cyerekezo, kuko tugiye kureba ubutumwa bwiza mu buhanuzi. Ni ukuvuga ko ubutumwa bwiza bwatanzwe muri Edeni mu itangiriro igice cya 3:15. Ubwo butumwa nk'uko nawe nabibatangibwiye mu bihe byashize ko ubwo butumwa n'ubundi bugiye buri mu buryo bw'ubuhanuzi, kandi ubwo buhanuzi bufite igihe buzasohorera. Ni ukuvuga ko iyo gihe nawe dufite ari igihe buzasohorera. Imana nayo nk'uko nanone nta kintu ngo ikora itabanje kubwira abana bayo. Ibyo byose tugomba kugera tubibona mu gihe cy'ubuhanuzi, tukavuga tuti icyo Imana kuko yavuze kizaba igihe n'ikigo kirabaye. Ibyo kugira ngo bidutere gushikama kwa kwizera kwacu rya kigwa cya mbere Adamu yahawe cyo kugira cyo gutekereza cyuko hari umucunguzi uzaza, kugira ngo ibyo byiringiro bihore bihamye bishikamye. Ibyo byiringiro nizo mpamvu natwe tuba dusabwa kugira ngo duhore twibutswa tureba naho tugeze. Ndabahaye ya shusho ngari rero mu mwanya niyo ushaka kugira ngo tuganeho. Iyo shusho ngari kugira ngo tugenda tureba ukuntu Imana yagiye twongerera umucyo igende twereka aho tugeze. Ibyo ngibyo impamvu mbitanga ntabwo ari uko yenda mutagize na mubyumva kimwanya ushaka kuba baragiye mubyumva bamwe cyangwa se benshi yenda batigize banabyumva, ariko n'ababyumvise yenda bakashaka kuba baragiye bagenda babifata yenda agafata bikabwirwa yenda amagambo ya nayo akayasoma n'aha. Ariko ku icyo nababwiye kandi mbona gifite ishingiro n'icyo kugira ngo ibyo byose twize cyangwa se ibyo tubwirwa cyangwa n'ibyo dusomana n'ubu tujye tumenya kubishyira kuri ya nzira, tuvuge tuti dore kuko ya nzira aho iri kugenda igana dore aho tugeze. Mwibuke amagambo twahereho bwa mbere cyangwa na mbere ko intekerezo zacu tugomba kuba tuzerekeje ku bintu bidufitiye akamaro cyane. Ariko nubwo tugomba kuzerekeza aho ngaho, ni ukuvuga ngo izo ntekerezo zigomba kuba zifite ikintu gishingiyeho ngo zishikamiwe. Nabibutsa amagambo ari mu Baroma igice cya 10:17.
aho batubwira ko ngo ibyo ukwizera kwacu n'ubundi ibyo twizera tubivana mu ijambo ry'Imana, nibyo bituma nyine dushikama ku kwizera kwacu gushikama. Ndagira ngo yenda mwongere mutekereze murebe nanone mu byo mwamwarigize mu byo mugenda dusoma muri Bibiliya ibitangaza Yesu yagendaga akora, usanga byose nanone ibyarageraga kuki barabazaga ngo niba wizeye urakira. Buri abo bose mbese no kuvuga ngo cyagiye test ya mbere cyangwa se ikintu cyo gupimirwaho cya mbere nicyo kubanza kuvuga ngo mbese urizeye koko. Niba wizeye murumva ko ari kwa kundi isomo ryongera kugaruka kuri vuga ngo mbese bya bindi rya somo rya mbere ryacyo ryagize mu mwaka kuri wowe mbese ukurizeye. Aho ni mumva ko ari ikintu cya mbere tuzabigarukaho ko numva tuzagira mu mwanya wo kongera kwiga iryo somo ryerekeranye no kwizera, kuko naryo ni isomo rishobora ryafata igihe kirekire cyane aho twarihagararira, ariko tuzagira tubirebeho kugira ngo bidufashe kongera gufata icyerekezo nyacyo neza. Nuko rero aha hantu turebye neza nk'uko n'ubushize dubaha amagambo none nabibukije babwira ko ngo ijambo ry'Imana ubwo mu mucyo Imana igenda iduha, ikibazo gikunze kuvuka nuko abantu bageraho bakibagirwa. Ubwo kwibagirwa nta kundi handi biba biturutse kundi, nuko haba habaye wa mutego wa Satani akaba yateye abantu urukero cy'urudubi, noneho ubwo abantu ntibashobora gusobanukirwa neza naho ko inzira y'agakiza bayigana. Ndagira ngo mbereke rero muri makeya icyo twari twarebye ubushize, ndagira kuko hari video nanone nakizaringe kandi ubona nabibahaye bamwe bari muri groupe y'inzira y'agakiza. Naberetse uruherekane rw'ubuhanuzi. Urwo ruherekane rw'ubuhanuzi rutwereka neza amatariki ya ngombwa yari akenewe nko kuri cya kibazo cya mbere Adamu yibazaga cyo kuvuga ngo mbese uwo mucunguzi wacu azaza ryari, mbese uwo mucunguzi wacu azadukorera iki. Kuko twabibonye neza, twabonye ko igihe Kristo yaratangiye umurimo mu mwaka wa 27 ni ibintu nabyo bihamwa ubuhanuzi bwahamyaga, ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cyaho cya 9:24. Aho ngaho ubwo buhanuzi Imana yari iri guhamya imwereka ko mu mwaka wa 27 aribwo umucunguzi azaza. Noneho ubwo icyerekeranye n'umurimo yagombaga gukora twabonye ko ari ikigwa rero tubona cyerekeranye n'ubuturo bwera. Ni ukuvuga ngo rero uko iyo twigenda twigira imbere mu ijambo ry'Imana tugenda tubona neza izo mbago, tukabona neza aho duhagaze mu murimo twabonye Kristo dukorera. Hari ikibazo twibazaga ngo mbese igihe cy'urubanza cyo kizaba ryari, igihe cy'urubanza cyo kizaba ryari. Nibukane n'abahaye umurongo wo muri Daniyeli igice cya 8:14 aho batubwira ubuhanuzi bw'imyaka 2300, ubuhanuzi bw'imyaka 2300 bukaba bwaratumaga dushobora gusobanukirwa neza naho n'icyo gihe nyine kizabera. Noneho twebwe ndagira ngo mu mwanya mbereke indi mirongo nanone cyangwa se ibindi bihamya bituzana kuri uwo mwaka wa 1844. Noneho bizadufasha none kureba tuvuge tuti muri uwo mwaka wa 1844 ni igice Imana ko yari gutegura cyangwa ni igice kuki Imana yari gutunga urutoki kuri uwo mwaka wa 1844. Ndagira ngo turebe ubwo buhanuzi. Ubwo buhanuzi bw'imyaka 2300 ntabwo tuba tugiye kubwiga kundi ngo tugende tufate ikigwa kirambuye, ahubwo
nitore gatoya ngo ndishaka image, ntabwo tuba tugiye kukiga mu buryo burambuye bundi, ahubwo ndagira ngo gusa mbereke iyo mirongo noneho bidufashe kubona neza uko munyihanganire gatoya fishi yanjye ntabwo munyihanganire gatoya gatoya ndaje. Ndaje gatoya munyihanganire gatoya, fichiye iri kungora ariko hari ikibazo gatoya ndeba kavutse gatoya, ndaje gatoya rwose munyihanganire gatoya cyane, sinzi impamvu iyi fishi yanjye itari gufunguka neza. Bon. Ifishi yanjye sinzi akabazo kavutse sinzi uko nyigenza. Aravana menu babishobotse biremeye Imana ishimwe. Bon, aho twari ngarutse kuri iki kandi nawe ndikubwira ko iby'Imana yari yatweretse, yari kugenda urutunga urutoki, yari uri gutunga urutoki ku by'imyaka 2300. Iyo by'imyaka 2300 twakwibaza tuti ni iki Imana yari gushaka kutwereka, kuki uriya mwaka yari kutwereka. Ariko nk'uko ubushyirane nabibabwiye, ndagira ngo gusa ndusheho guhamya neza ko icyo Imana ari kutubwira, yari kutubwira ko uriya mwaka w'1844 hari ikintu gikomeye yari gutegura, ari uriya murimo wa nyuma werekeranye n'urubanza, umurimo Kristo agomba kudukorera niwo wagombaga kugerwaho. Noneho reka turebe neza muri makeya uko ibyo bintu byari bimeze. Nuko ubushize iyi video cyakora ntabwo nkuko babwiye ntabwo nyitindaho, ni video nakoze ndumva iri ari nyewe, none mushobora kuza kurisha kumwe mukabisha kubyimbikaho mukabyiga mu buryo bwimbitse urwo ruherekane rw'ubuhanuzi. Icyo mbibutsa nuko ubwo buhanuzi nkuko nanone mu gihe iyo dusomye muri Daniel igice cya 8:17 tubona ko bwari ubuhanuzi Daniel yahawe, yaramaze kubwirwa ku byerekeranye n'ukuntu ibyera by'Imana byari buzasibangwa, maze ngo Daniel biramubabaza cyane, aribaza atari ko se Mana bizageza ryari. Noneho ku murongo wa 14 igice cya 8:14 bwo yabwiwe ngo imyaka ikwabwo mu myaka 2300 ko kuzabanza igatambuka kugira ngo noneho ngo icyo gihe cy'ubuturo bwera noneho bushobora kuba bwatunganywa.
nk'uko twavuye ku mirongo ubanza bavuga ko ngo ubwo buturo bwera bwari kuzasiribango. Urumva kugira ngo kumva ku muntu wari warize ikigo cyerekeranye n'ubuturo bwera z'ukuntu hari ahantu hadashobora kugerwa n'uwari we wese, ariko nakumva ngo ubuturo bwera buzasiribango. None haribaza ati ibyo bintu ntabwo byashoboka, ati Imana ibyo byagize ryari, ngo yabaye nk'umuntu urwaye. Ariko noneho ngo Imana iramubwira, abamarayika baravuga ati ibyo ngibyo ati 2300 matin, mbese uko bwije imyaka iminsi 230 uko bwije bukira, cyangwa se bigira ngo n'imyaka 2300, ati nyuma y'icyo gihe ubuturo bwera buzezwa. Ariko noneho ku murongo wa gice cya 8 umurongo wa 17 Imana inamubwira iti ntabwo ibyo ngibyo ari mu gihe cyawe Daniel, ati ko nicyo mu gihe cya nyuma. Nk'uko ubushe rero nababwiye ntacyo byari bifite kuba byari bimumariye kugira ngo mu myaka hafi 600 mbere y'ivuka rya Kristo, ngo noneho Imana imujye kumuha umucyo w'ibintu birebana n'ibizaba mu 1844. Ntacyo byari kuba bimumariye. Niyo mbabwiraga ati ibyo ntabwo byo mu gihe cyawe. None igihe rero kigeze, Imana yatanze umucyo ngo iwuha umuhinzi witwa Mirere. Ntabwo icyo kigo nabwo twagisoma cyane, muzatwa amateka yacyo. Uwo Mirere tubibona nko mu nzandiko zibanze mu Gifaransa, ni kuri page yaho 229 ku isura yawe ya mbere no umuntu yahera. Nimba tubwira ko n'ukuntu abamarayika bazaga bakamwegera bakamwigisha. Uyu mugabo yari umuntu wari ufite nayo gushidikanya ku bintu by'Imana, ariko noneho kuko umutima we wahora ukeye, yari umuntu bwo ushaka gusobanukirwa. Imana yashimye ibifite uburyo ikoresha umuntu, ikorera mu muntu wese, igira itangira kumwereka ukuntu ishaka kugira ngo imukoreshe, noneho umuha ukuri. Imwereka aya matariki ahwanye amatariki 3 ariyo umwaka wa 1677 mbere y'ivuka rya Kristo, n'umwaka wa 455 mbere y'ivuka rya Kristo, yongera kumana uriya mwaka wa 508. Imyaka 3 noneho ayiheraho atangira kwiga ibintu by'ubuhanuzi. Nibwo hari ubuhanuzi nanone bwari bwaravuzwe bwerekeranye n'imyaka 2520. Ibi ngibi bikaba byararebaga igihe Imana yari yarahaye ubwoko bwayo. Ubwo twabisoma mu gitabo cy'Abalewi igice cya 26 umurongo wa 18, niho Imana yari yarabwiye ko ngo nibayumvira bakazagera nayo bazabakuba mu bwoko bwayo, ariko ngo nibayigomera ngo ikizabakoraho ngo izabahana inshuro 7. Izo nshuro 7 rero bavuga ngo 7 cyangwa inshuro 7, iyo ufashe ku 7 tugakuba 12, mbese igihe n'umwaka, noneho bikaba amezi 88. Amezi 88 rero bwahoyanye n'iminsi 2520. Icyo kigo nacyo numva nagitanze, nacyo kirahari, muzashobora kuzareba ubwo buhanuzi bwerekeranye n'iby'imyaka 2520. Noneho iyi mwaka w'2520 niyo tujye kubanza rero duheraho turebe icyo Imana yari ibabwiye. Nanone nuko ngarutse gato nuko uyu mwaka w'2020 icyo kigo twize cyerekeranye n'imyaka n'ubuhanuzi bw'2520 nabyo biragenda bikakurira mwaka w'1844. Noneho nicyo tubona umuntu wagumye kwibaza ngo kuki Imana iri kutubwira uriya mwaka w'1844. Nizo mpamvu kuri uriya mpamya tujye kubona bitwereka ko uriya mwaka koko hari ikintu Imana yabaga iri gutegura. Reka twihute gato ko numva afite byinshi kandi numva nshaka ko twaganira, ariko reka mbengire nyuza muri makeya uko ibyo bintu bimeze kugira ngo imirongo nyibereke. Nuko muri uyu mwaka wa 677 nk'uko tubibona mu gitabo byo ku ngoma, mu gitabo cya 2 ku gice cya 33 umurongo wa 10, aho batubwira igihe Imana yari ishizeho irangira ry'ubutegetsi bw'ubwoko bw'Isirayeli n'ubwoko bw'Abayuda. Mwibuke ko Isirayeli yari yagabanyijwemo ibice 2. Hari igice cy'amajyepfo cyabaga ari ubwami bw'Abayuda, none igice cy'amajyaruguru cyari kirimo amami 10. Ayo mami 10 yo yari yaramaze gusenyuka neza, byararangiye batakibaho.
barajyanywe n'iminyago byararangiye, ahubwo harasiga ubwami bw'amajyepfo bwari bwo bw'Ubuyuda. Abo ngabo nabo ngo kuko bari bafite umwami nawe wakoraga nabi cyane witwa umwami wabo Manase. Icyo gihe ngo abasiriye baramufashe bamujyanaho iminyago. Abo bwoko abasiriya abo ngabo nibo bwari ubwoko bukomeye mbere y'uko nanone haza ampire ya Babuloni ya Nebukadineza. Abo nibo bari bakomeye mbere ya Babuloni. None abo ngabo bafashe ngo uwo mwami Manase bamushyiraho baramuboha bamujyana nk'umunyago. Kuva icyo gihe ubwo bw'abahanuzi bari barayemerewe ubwabo bavuga ko ngo nibatagenda mu nzira y'Imana ko ngo bazahanwa inshuro 7. Kuva icyo gihe bahise ubwo bahanwa burundu, ntabwo bari kuzongera kuba ishyanga rikomeye kuko Imana yari yarabateguye ngo babe ishyanga rikomeye rishobora kuba ryanororeye ryari ritereye amahanga yandi yose ubwoba, ndetse rishobora kuba ryabakorera batapfa kurihangana. Ariko kuba icyo gihe nyine ubwo ngubwo iryo shyanga ryari rivanyweho ubuntu bw'Imana, ubwo ryari rigiye kuba nk'andi mahanga yandi yose bashobora gukubitwa uko bashatse bakamererwa nabi. Ubwo rero kuva muri uwo mwaka wa 677 ubwo bari bajyanyweho iminyago, bari bagiye kuba rwose ubwoko budafite buhagaze, ndetse uko kugwa cyangwa kujya mu bizira byakomeje kubajyana birabajyana bagera mu mwaka wa 500 umwaka wa 600 hafi umwaka wa 600 noneho bajyanwaho n'iminyago bajyana i Babuloni. Mbese bagumye gukora ibibi ku buryo Imana ibareka bagerwaho iminyago bajya i Babuloni. Dore noneho uko byagenze nuko iyo myaka yo dushyizeho bya myaka 2520 ubwo buhanuzi bw'imyaka 2520 ubwo mwafataga karamu nabwo ganyi mukabibara. Iyo kuva muri uriya mwaka wa 677 mbere y'ivuka rya Kristo wongeyeho uriya mwaka wa 2520 biragenda bikagwa mu mwaka w'1844. hariya nandika 1844 na 1843 biriya kubera karandiriye zitandukanye zaba ziri kuzakoreshejwe. Ntabwo twakwirirwa ariko kuri karandiriye yacu bikoreshwa ubu ngubwo twuko bihura n'umwaka w'1844. none kuri karandiriye yakoreshwaga n'ubwoko bw'Imana Abayuda yari yo byabaga mu mwaka w'1843 kuko bo umwaka utangira mu kwezi kwa gatatu. Ubwo urumva rero ntabwo nizo mpamvu nge mbita kwishyiramo iriya myaka yo mu kari biri kuriya kugira ngo n'ubundi bidatera bamwe rashaka kubibona. Ariko none dufata twebwe kuri kalendari dukoresha ko ari dufatura mwaka w'1844 kuko niwo uri kugenda n'ubare turi kureba tugana ngo. Noneho murabona ko uriya buhanuzi buduhamirije uriya mwaka. Noneho uriya mwaka wundi none Imana yari yarahaye Daniel nako yahaye uriya muhinzi uriya mu Mireri uwo mwagana 454 mbere y'ivuka rya Kristo. Ayo no dusoma amagambo muri Esidrasi cyangwa se Ezira mu gice cyawo cya 7 umurongo wa 9. Aha niho batubwira nyine igihe ubwoko bw'Imana bwari bwarajyanywe i Babuloni bwari buhawe umwanya wo kugira ngo busubire iwabo bajye kongera bajye gusana Yerusalemu, kuko ubuhanuzi bundi bwababwiraga ko bazabona imyaka 70 mu bunyage. Ariko noneho nyuma yaho bakongera bakagira bate bagasubira bakajya gusana Yerusalemu bakongera bagasenga Imana yabo. Ni ukuvuga ngo bakava mu bubata ngo twongera tubihuze na cya kintu cyigwa nyine Imana duha cyo kuvuga ngo cy'ukuntu Imana tubatura mu bubata ikatujyana mu bucyo mwiza. Aha ngaha no kuvuga ngo iki gihe bari bagezemo cyari igihe bari bagiye kongera gutegura ubwoko bw'Imana kugira ngo bwakire Kristo kuko igihe cyari kiri hafi cyari cyegereje kiri hafi kugera. Aha rero noneho ubwo bari bahawe imyaka y'2300. Iyi myaka y'2300 bari bahawe nkuko twibona muri Daniel igice cya 14. Iyo myaka bari bahawe nayo yishyize kuri ya mwaka wa 457 mbere y'ivuka rya Kristo. Nayo ubwo fashe ikaramu kabibara n'imibare cyangwa calculatrice urahita biguha umwaka w'1844.
ntabwo urumva ko cya gihamya nababwira. Twongera twibaze kuki Imana iri kugenda itwereka uriya mwaka. Tukongera no tugafata muri uyu mwaka nanone tubonamo muri igice cyaho cya Daniel igice cyaho cya 9 ku murongo wa 24 niho nanone bongera kuduha ibyerekeranye n'ibyumweru 70. Ibyo byumweru 70 ibyumweru 70 bihwanye n'iminsi 490, none bikaba byo nanone bihwanye n'imyaka 490. Mu buryo bw'ubuhanuzi umunsi uhanye n'umwaka, icyo kigo numva nagitanze ntabwo nabisubiramo cyane, ariko mwahita mujya kubira mukayibona. Ruvuga ngo ni imyaka 490. Nufata noneho uriya mwaka wa 457 ukongera imyaka 490 biduha umwaka wa 34. None tukibaza ati mu mwaka wa 34 habaye iki? Mu mwaka wa 34 nusoma mu byahishuwe oya nako mu byakozwe n'intumwa igice cya 754, aha ngaha niho ubwoko bw'Imana bari baranze umucyo wa Kristo. Abo abafarisayo bose bari banze umucyo, abo nibo ngo bari babambye na Kristo. Abo ngabo ngo nibwo bari bakoze noneho nibo kuri bigiye cyabo cyari kirangiye cya nyuma cy'imbabazi cyari kirangiye, ngo bateye amabuye umugaragu w'Imana Stefano. Noneho ubwo igihe kirangira agira imbabazi byabo cyo cyari kibaye. Ni ukuvuga ngo bari bahakanye neza bwa butumwa bw'Imana yabari yabageneye bwo mu kwakira Kristo umucunguzi wa wundi Adamu yari yifuzaga kuzabona, n'abandi ndetse bakurambere bose bifuje kuzabona. Ariko noneho abo byari bisohoreyeho bo nta bamwakiriye, ahubwo baramwanze, bamutera baramwica. Noneho bakurikiraho no kwica noneho n'abandi bose bashaka kukurikira Kristo. Ibyo mwegera mu tubikira nanone muri cya kigwa twabonye dutangira ko hari izo nzira ebyiri. Abamwe bari mu nzira nk'iya Kayini, abo ngabo n'ubundi baba bafite umutima mubi wo kwanga abagenda mu nzira mu bakora ibyiza. Hari uwo mworera w'ubugome n'ubundi ubu uri hagati y'ikiza n'ikibi y'abakurikira Kristo n'abakurikira Satani. Ubwo rero aha ngaha ari ukuvuga ngo Abayuda imbabazi zari zibakuweho, ariko noneho tukibuka ko nubwo zari zibakuweho bwose, ni uko mu mwaka wa 27 ayo magambo yo mwaza kuyisomera nanone ayaboneka mu gice cya 7 cy'Abaheburayo mu gice cya ku murongo wa 12. Aho ngaho batubwira ko ngo igihe nanone cy'ubutambyi bwari abari bakoraga mu gihe cya kera cyose, aho baga batamba ibitambo bishushanya Kristo. None ubwo Kristo we yari yiyiziye mu mwaka wa 27, nk'uko mu mwaka wa 27 ni ukuvuga ngo ubutambyi bwari buvuye mu muryango w'Abalewi, aho bwari bugiye kujya mu muryango w'Abayuda. Nk'uko nanone ijambo ry'Imana ryavugaga ko uwo mukiza n'ubundi azava mu muryango wa Dawidi. Ubutambyi n'icyo gihe bwari buhindutse. Ari nabyo nanone tugarutse kuri ya shusho twize kuri cya kigo cya mbere twabonye yuko ngo umurimo Kristo yagomba kudukorera nk'uko wari wigishirizwaga mu mihango y'ubuturo bwera. None icyo gihe ibyo by'ibitabo byose byari bivuyeho, noneho wa wundi byashushanyaga yaragize ate yarahageze, noneho ari ugiye kuba igitambo, noneho ubwo agakora n'umurimo w'ubutambyi. Ubwo ni ukuvuga ngo rero igihe cy'ubutambyi kuri bo cyari ku bayobozi bakoraga uwo murimo, abo batambyi igihe cyabo cyari kirangiye, aho umutambyi mukuru yaramaze kwima igihe cyari kigeze. Ubutambyi bwari bugeze kwimuka. Nuko muri uyu mwaka wa 27 mu buhanuzi bw'ibyumweru 70 bari n'imyaka 490, bigaragara ko nanone biduha indi tariki nanone y'umwaka wa 31, ubwo nyine Kristo yagomba kuba igitambo, akamena amaraso ku musaraba kugira ngo noneho ngo dushobore gukira. Uwo mu byo byemezo ni ukuvuga ko umuntu wari kuba warize ubu buhanuzi bw'ibyumweru 70 akabona ibintu byose koko byarabaye, ndetse n'ibyo ngibyo ni muri bimwe byatumaga uwo muhinzi Mireri
yarabonye ibyo bintu byose bikarushaho kumutera ishyaka no kwishima cyane avuga ati mbega koko ibintu Imana iduhaye ukuntu biba bimeze neza kuko bifatika. Nibyo byatumaga nahera aho ngaho noneho bikamujyana kure akareba uriya agatera amaso kuri uriya mwaka w'1844. ubwo ndagira ngo mbabwire ko ibyo ngibyo ubwo yaragara kubyiga mu mwaka w'1818 nibwo yaramaze kubisobanukirwa neza. ariko yaratangiye mu mwaka w'1816 nibwo yatangiye kubyiga, noneho abisobanukirwa neza ko mu mwaka w'1818 we agahita avuga ati mu myaka 25 iri imbere koko hari ikintu kizaba. noneho we yari yumvaga ko ngo ubuturo bwera ngo buzezwa kubera inyigisho z'ibinyoma bari baragiye bigisha mu gihe cy'umwijima cy'ubunyoma bari bwaraje. abantu bari barataye kwa kuri bayibigishijwe kera kose, ku buryo noneho cya kigo cyerekeranye n'ubuturo bwera muri bo batari bakibyibuka. noneho bagatangira bakavuga ngo ngo mbese ngo ubuturo bwera buzezwa, ngo ni ukuvuga ko icyo bita ubuturo bwera babonaga ko ari isi. ariko bakirengagiza wa mirongo twabonye ya mbere yo mu kuva igice cyaho cya 25 umurongo wa 8 n'umurongo wa 9, kuko ubwo Imana yabwiraga Mose ngo nayiremere ubuturo ngo azaturane nabo, yari yamubwiye ngo narebe ubuturo buri mu ijuru, arebe ishusho yabwo, ngo noneho nawe akora ubuturo bumeze nkabo. aricyo cyavuga ko cyashije gusobanura ko n'ubundi umurimo Kristo yabaga gukora ntabwo agomba kuzawukora muri ubwo buturo buri hano ku isi, ahubwo ni ubuturo buri hehe, buri mu ijuru. icyo kintu rero urumva ko hari kimene data ahantu hose ibintu birako niho bitwereka ko burya ngo hari igihe ukuri gutakara abantu noneho hasigaye bakajarajara ntibashobora gusobanukirwa n'aho bageze. urumva ko nk'icyo kintu nk'uwo murongo iyo baba barazirikanye icyo kintu Kristo agomba kudukorera, ntabwo bagombaga kugira ugucanganyikirwa mu mutwe ngo noneho bajye kuvuga ngo ubuturo bugomba kwezwa mu isi. ariko rero kubera ko iyo nyigisho zari zimenyerewe bose abantu babaga bigisha ibinyoma hirya hino, abantu babaga barafashe ubuturo bwera ngo barabufashe bavuga ngo ubuturo bakumva ko bagahita kuva ko bari kubishyira kuri iyi si. ariko ubuturo bwera bavugaga buzezwa bwari ubuturo bwo mu ijuru. ariho none natwe twubona cya kigo kitubwira ko Kristo noneho kujya kweza ubuturo bwera ibintu byakorwaga n'umutambyi rimwe mu mwaka, wa mutambyi mukuru. aricyo bitwereka ko noneho Kristo bwera yaragize ati yarateye intambwe agiye kwinjira ahahera cyane kugira ngo akore ko wa murimo wa nyuma urebana n'urubanza. turabigarukaho gatoya ubwo ndagira ngo ndusheho gutsindagira icyerekana n'uriya mwaka w'1844. ubwo tumaze kubona ya matariki abiri Mirere yari yahawe, ari noneho yose akaba ari guhamya biriya bintu. noneho ku byerekeye mu myaka y'2300 byo noneho tukarushaho gutsindagirwa na biriya byose byari byarabaye, kuza kumukiza ku myaka gutangira umurimo kwa Kristo mu mwaka 27, mu mwaka 31 mu kubambwa, no mu mwaka 34 gutera muri Stefano imbabazi zikaba zikuye ku Bayuda. rya shyanga Imana yari yarateguye kugira ngo ritegure isi kwakira Kristo, aho kugira ngo nabwo naryo ubwaryo ryitegure ngo rimwakire, ahubwo rikamwanga ndetse rikanamwica, bigatuma ndetse n'isi nanone nayo idashobora gusobanukirwa ibye. ibi byose uko byari ibintu kwari ukuri koko kugaragara, byatumye noneho umugaragu w'Imana wari kwiga ubuhanuzi, ya magambo Daniel atari yarasobanukiwe mu gihe cye, noneho ubwo akaba ari gusobanuka, bituma noneho ko yemeza avuga ati koko ibi bintu koko bifite ishingiro. reka umwaka noneho ukurikiyeho noneho uyu mwaka wa 508. uyu mwaka wa 508 ni umwaka nawo ndetse n'ubu ngubu ufite ikintu kitwigisha cyane. uyu mwaka wa 508 ni igihe inyigisho z'ibinyoma zari zaratangiye kwigishwa, nk'uko nabo muri Daniel igice cyaho cya 20 Daniel igice cya 25 batubwira iby'agahembe gatoya. ako gahembe gatoya tukabona ko ari ubwo bwami bwagombaga kuzaza butameze nk'andi mami yose,
tubona muri gice ubwo Daniel yerekwaga inyamaswa enye zikurikira inyamaswa enye. Izo nyamaswa enye nanone zikaba zarahuraga n'igishushanyo Imana yeretse Nebukadineza kimeze nk'umuntu, ariko kikamwerekana none ibihande bine, kikamubwira Imana ikamubwira ko n'uburyo amama agiye kuzakurikirana isi ikarinda irangira. Noneho Daniel mu gice cya 7 nanone Imana ikamwereka mu buryo bw'inyamaswa, ikamwereka izo nyamaswa enye zihuye nanone na bya bice by'umuntu, umutwe, igihimba, ibiro n'amaguru. Aribyo byabaga bisobanura none ngo ukuntu amama azakurikirana. Umutwe warasobanuraga Babuloni, none igihimba kigasobanura Abamedi n'Abaperesi, noneho amatako agasobanura Abagiriki, noneho ku amaguru kugera ku mano bikaba byarasobanura mu y'Abaroma. None bakatubwira ko kuri iyo nyamaswa ya 4 nanone yari yagiranwa n'ubutegetsi bw'Abaroma, Empire Roma, ubwo butegetsi bw'Abaroma. Nanone bakatubwira ngo hazabonekamo agahembe gatoya, ariko noneho ko kazagira gade kazavuga ibyo kugomera Imana. Aribyo noneho byari byaratumye, ariko byo nanone bihura na hariya Daniel nanone yababazwaga nuko ngo ako gahembe gatoya kazaba kavuga ibyo kugomera Imana, ngo kakishyira mu mwanya w'Imana, kakavuga ibikomeye, kagatuka Imana, ndetse kagasirwa ngo ubuturo bwera. Ibyo tubuze ubwo buturo bwera, mwibuke nanone wa murimo Kristo adukorera, ngo kakishyira mu mwanya w'Imana ku buryo noneho kavuje kumva ko gashobora kubabara n'abantu ibyaha. Ni ukuvuga ngo kwa kuri kwagishijwe kw'ijambo ry'Imana, inzira y'agakiza, Satani akoze ubundi buryo bwose, noneho byose bibaye urudubi. Muri uriya mwaka wa 508 mu mateka y'isi, nuko muri uriya mwaka wa 508 umwami, ubwo nukuvuga ko kagahembe gatoya tuvuga niko nanone kari gukomeza gukora umurimo wa nyuma. Nuko muri uriya mwaka wa 508 icyagaragaye nuko ubupapa bwahawe ubutegetsi mu buryo bw'iyobokamana. Mbese abantu bwashyigikiwe n'umwami w'Ubufaransa Clovis, noneho ararikira abandi bose noneho kuko nabo bwari ubwami bukomeye ku isi, ararikira abandi bose kugira ngo ugira gute mu kuva muri myigishirize ya gipagani, barabaga basenga izuba, basenga ibiki byose by'ibigirwamana bindi byose, bose noneho abayobora muri uko kuvuga bose bwo gusenga ko abakristo. Ariko murebe ko noneho ubwo bukristo bari kuyoborwamo n'ubundi nubwo ntabwo ni bwa bukristo n'ubundi bwari bwitwa bwava mu Kristo gusa, ariko inyigisho za mbere zaranze intumwa zose zaramaze gushyirwa ku ruhande. Mbese urebye nka bya bindi nanone ushobora kubona muri Matayo igice cya 23 aho Yesu yabaga acyaha abafarisayo, nabyo rero ibyo nanone washobora kugira ushobora kuba wari ufite kuba wabona muri cyitwaga ngo itorero ry'Imana muri icyo gihe. None ubwo rero ni ukuvuga ngo muri mwaka wa 508 isi yose abo batsiraga ibigirwamana bose bari bagiye munsi y'ubuyobozi bw'ubupapa, ubupapa ariko bugomba kuyobora abantu muri byose. Ubuyobokamana bwahawe ubutegetsi mu buryo bw'iyobokamana umwaka wa 508. Ariko noneho hari abandi, hari ubutsiko bumwe bwigometse, hari abitwa abavandare n'abaheruri n'abasitorogote. Abo ngabo, ayo mama 3 mu mami 10 yari yaravuye ku kwigabanya kw'ingoma y'Abaroma, mu kugwa kw'ingoma y'Abaroma. Uko ingoma y'Abaroma iguye habonetse amami 10, nkuko tubura ko inyamaswa yabaga ifite amahembe 10, nkuko nano cyagishanya cya Daniel nano ku birenge dufite amani 10, hari habonetse amami 10. Ariko noneho kagahembe gatoya ko ngo icyo kari kakoze ngo kagombaga kubanza kakavana amama 3 kugira ngo gashobore kubona ubutegetsi bwo nyabo. Nuko kuva muri kiriya gihe hagumye kuboneka ututsiko twigomeka, abavandare n'abahero n'abasitorogote. Ariko noneho biba ngombwa ko bagomba gukurwaho bakoresheje ingufu. Nizo mpamvu noneho abo bavandare n'abahero n'abasitorogote umwami Justinian yakoresheje ingufu, aragenda ubwo butsiko bwose arabutsemba bwose. Noneho bose nukuvuga ngo byabaye mu mwaka wa 500
38 tubuze kugeraho umwanya ndabiyereka. Ubwo ariko umwaka 508 ubupapa bwari buhawe ubutegetsi mu buryo bwo bw'iyobokamana, ariko noneho bwari busigaye noneho kubona ubundi butegetsi mu buryo bwa politiki no kubwo gutegeka isi. Muri ubwo gutegeka isi no mu bikurikirana neza mu mateka byagezaho noneho ndetse n'abami bo kuri iyi si bo muri bihugu by'Uburayi cyane cyane kugira ngo umuntu ajye kuba umwami nuko yagomba kuba yahawe umugisha n'ubupapa atahawe n'ingoma atabyemerewe. Ntabwo ubwo butegetsi bwe ntabwo bwashobora gukomera, mbese no kuvuga ngo isi yose n'undi ni wagenaga ibigomba kuba. Noneho muri iyo tujya muri Daniel n'igice cya 12 umurongo wa 11 kuri 12 hari amatariki abiri tugiye kureberaho. Hari itariki imwe ivuga ibyerekeye n'imyaka 1335. Ntabwo ndi kubisoma namwe mufata Bibiliya zanyu mu byisomere. Ni ukuri ya mwaka 1335 nawo iyo ukiza kuri ya mwaka 508 biragenda bikagira bite bikagenda bikadura mwaka 1844. None muri kiriya gice none cya 12 umurongo wa 12 niho none tubona ibyerekeranye n'imyaka 1290. None bifashe muri 508 ukongera imyaka 1290, iyo myaka uragenda ukagwa ku mwaka w'1798. Uwo mwaka 1798 ariko nanone tukongera noneho ngaruka kuri wa mwaka wundi nababwiye wa 538. Nuko iyo dusomye muri Daniel igice cyawo cya 7 umurongo wa 8 tukongera tukabona aha batwereka yuko iyo myaka ku gice cyawo cya 20 naho ku Daniel igice cya 7 umurongo wa 25 noneho biri noneho batwereka iby'imyaka 1260. Uyu mwaka 1260 wo uragenda bikaduha umwaka w'1798. Ibyo none mwazayibona mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 1 na 12. Ahaga nk'uko Imana mu gihe cya mbere aho twabonye hari igihe Imana yashyizeho irangira ryo ry'abayigomekaho kubera byabaye ku ngoma y'Abayuda. Nuko n'aka gahembe gatoya tubona nk'uko mu mateka yose abagiye ubuhanuzi bwose bugaragaza bukatwira ko ari ubupapa. Icyo byose ubwo buhanuzi bureba nabwerekana ko ari ubupapa. Nuko muri ibi byose mu mateka yagiye atwereka ko kuva muri kino kuva muri mwaka 538 Daniel 10:25 ikaduha imyaka 1260. Yo uyu bishyize ngiyeno bikaduha muri mwaka 1798 kuri mwaka 1978 niho Napoleon yohereje General we Berthier aragenda afata Papa Pio wa gatandatu araza bamufungira mu Bufaransa i Valence apfirayo. Kuva icyo gihe noneho habayeho ikintu cyitwa umudendezo mu by'iyobokamana. None murebe ko bya bintu nababwiye ibi Daniel yari yarabwiye ko ngo nabumbi igitabo gifatanyije ikimenyetso muri Daniel cya gice cya 8:17 ngo nabumbi icyo gitabo gifatanyije ikimenyetso ngo kuko ibyo ntabwo ari byo mu gihe cye ngo babone mu kigihe kizaza. Noneho muri uyu mwaka wa 1998 igihe noneho umudendezo wari ugarutse kugira abantu bashaka kwakwigira ijambo ry'Imana. Muri uyu mwaka nanone hari ikindi kintu cyari cyabaye ku isi nibwo nanone urebye Amerika nanone yari itangiye kuzamuka, yari batangiye kubaho, itangiye kuba nk'igihugu kigenze. Noneho hariho noneho uwo muhinzi nabwiraga n'umunyamerika abantu umunyamerika, ariko noneho icyo gihe nawe abantu ngo batangiye kugira umudendezo wo kutagira kwigira ijambo ry'Imana. Noneho n'Amerika nanone muri constitution yabo niho bavuga ko mu byo bagomba gushigira ngo hagomba kuba umudendezo mu by'iyobokamana. Leta ntabwo igomba kwivanga mu by'iyobokamana. Ngo bareba amateka yabaye ya mbere bakavuga bati koko tutivanze mu by'iyobokamana kuko abantu babaho neza ndetse bakikora umurimo wabo uko bikwiriye. Aha rero muri hagati y'imyaka 1998
niho nyine wa muhinzi mu mwaka w'1816 yaratangiye gusobanukirwa ibi ngibi. Turi ku buhanuzi nyine bw'ahanuzi bwa nyuma bwagomba kuzasobanuka mu gihe cya nyuma. Noneho ubwo nibwo byose ariko abisobanukiwe, bimuha ingufu ndetse no kubona nibwo noneho ngo icyo gihe byamaze igihe rwose nabwo atahita yigisha ko ibyo bintu yaramaze kuvumbura, ariko noneho ngo abandi bamutera ishyaka ryo kubyigisha. Bigera ubwo noneho mu mwaka w'1833 hari ikindi kintu gitangaza Imana yakoze, ngo nuko meteorite ibyo twabonye bamwe babona inyenyeri, ngo mu byahe muri Matayo igice cya 24 batubwira ko mu bimenyetso mu bya nyuma hazaboneka n'inyenyeri ngo zizagwa. Ngo icyo gihe ngo muri Amerika haguye izo za meteorite muri uwo mwaka, kandi muri uwo mwaka nanone nibwo umugaragu w'Imana Imana yari imaze guhagurutsa nawe, ngo yahawe uburenganzira bwo gutangira kujya kwigisha mu matorero yari ari hirya hino, ngo agenda bajyana uwo mucyo kubereka ko igihe cyo kuza cyane ngo kije. Ariko noneho yababwiraga ko ari ukugaruka kwa Kristo. Ariko rero nk'uko nabibabwiye, ni uko tubona ko ngo hari bimwe batari barasobanukiwe, ari cya gihe kindi wa murimo Kristo agomba kudukorera, ntabwo niho bari bibeshyeho. Aho noneho ngo byatumye amadini hirya hino yose agira ikintu cy'ububyutse cyo gutangira kwitegura mu mucunguzi wabo ngo agiye kuza. Muri uko kugira ubwo bubyutse byatumaga ko abantu babona umwanya wo gushaka ijambo ry'Imana. Ibyo rero noneho ngo iyo myaka ikintu cyo tuzagira ikindi gihe cyo kongera kubirebaho, ariko mu bajya bakurikira video zanjye hari video n'umuntu nakoze kuri iki kigwa mbereka ibintu byabaye muri ya myaka hagati y'1898 kujya muri 1844. Abo bantu bose uwo Milleri yigishaga nibo bita ngo Millerite. Abo bose muri ubwo bubyutse ngo ari gihe cyagombaga kugera n'igina y'ura mwaka w'1844, ubwo bari bibwiraga ngo umwami wabo mwaraje kandi ntaze kuri bo, ngo byabaye ikintu gikomeye cyane cyo cy'urucantege. Ngo abantu barahagurutse, ngo bari benshi cyane, ngo bwa mbere batangiye ngo yari abantu barenga ibihumbi 200. Ngo ariko nyuma yaho hari ahandi nabyaje kuzagera bamwe Satani ahubwo ko bagerwa ngo bagabanuka no basigara 150, ngo bamwe bayibaze kumva mese bananiwe rebye ari kuko burya n'ikibi byigo biratamba, ariko bamwe Satani agakoresha ingufu zose, ngo bageze ko basigara 50. Noneho ngo muri kiriya gihe cya nyuma ngo bagerwa basigara ari abantu 50, abandi bose babivuyemo bavuze bati koko twari twaribeshye. Ariko noneho ngo hari abantu 50 basigaye bavuga ngo ntibyeshoboka ko twaba twaribeshye, kuko ubuhanuzi baratwereka ko hari ikintu gihari muri 1844. Mwibuke ko mu busobanuro twabonye bwerekeranye ngo n'ubutumwa bwiza twabonye ko ngo n'umurimo Kristo adukorera, kandi uwo murimo yawukora mu mucyo awuduha mu buryo bw'ubuhanuzi. Ngo kandi ubwo buhanuzi nanone bukaba ari uburyo bw'ishungura rigomba kuboneka mu ntambwe 3 tuba tugomba gutera. Ni ukuvuga ngo ni bwa butumwa nababwira none, ubutumwa Imana iba yatanze bwa mbere buhamagara no kwihana, batera iryo shyaka ryo kwihana, ryo gushaka gukurikirana iby'Imana, byo kugira icyo kintu cyo gushaka kwiga. Noneho ikindi gikurikira cya kabiri cyo kuvuga ngo bwa butumwa mbese ndi kwakira kuko hari icyo buri kumfasha mu guhinduka. Ni ukuvuga ngo iyi ntambwe ya mbere ibishungura, intambwe ya kabiri nayo ikabishungura. Aricyo gituma bya 200 nababwiraga hari ishungurwa rya mbere ryabaye byuko ibihumbi 150 byose byanze, hasigara ibihumbi 50 byonyine. Muri ibyo ibihumbi 50 none byari byasigaye, nanone hari ishungurwa rikomeye cyane, hasigara abantu 50. Nimureba neza mujya neza mu mateka y'igihe cy'intumwa za Kristo na Kristo nabikuntu yigishaga, hari aho batwereka ukuntu ngo abantu ngo baje bamuzi ari benshi cyane, noneho ngo barabagaburira, ngo bari benshi cyane. Ariko noneho mu byo bafite mu mutwe wabo bose ngo baravuga ngo reka uyu muntu tuzamutuza, kuko ubuhanuzi butwereka ko uko twabibonye bwo batubwira nuko uyu muntu koko ngo azaba umwami no mu muryango wa Yuda, koko azadukuraho ingoma y'Abaroma yadutsikamije. Ni mwumva icyo kintu, azadukuraho ingoma y'Abaroma yadutsikamije,
ariko si baba barabyize neza ntibagombaga gutekereza yuko ahubwo iby'Imana yababwiye ko yari yarayeretse Nebukadineza ntabwo ari yaravuze ko nta bundi bwami ko nta gihe na kimwe bazongera kuzaba ishyanga rikomeye, kuko Imana yari yaravuze ko hazabaho amami ane, nyuma yaho agasimburwa agahembe gato akaba ariko none kazafata ubuyobozi bwa nyuma muri iyo ntambara n'ubundi izarangiza isi. Ni ukuvuga ngo icyo gihe byari ibintu byari byishyiraga mu ntekerezo zabo, ariko ntabwo byari bihuye n'iki, ntabwo byari bihuye n'ubyanditswe, ntabwo byahuraga n'ubwo buhanuzi Imana yari yaratanze. Ariko no bavuga bati reka twimike Yesu, uyu Kristo tumwimike, noneho atubere umwami, akubita abaroma birukana abavana aha ngaha twongera tubishyanga. Ariko ntabwo byari ibyanditswe byari byavugaga, ahubwo ibyanditswe byavuga ko ngo azabambwa. Noneho ngo nizo mpamvu abo bantu bose ngo bashatse kwimika Kristo, nibyo ngo bavuga na Kristo do Galile, ibyo ngo bashatse kwimika Kristo yanze, ngo abenshi bose bagera icyo bavuga ngo bamuva barigendera. Noneho ngo bigendeye no batangira ngo kugenda banahimba ibintu bavuga ngo ndetse yavuze ko atari nawe mwami, ngo twari dutegereje, ngo abatangira kugenda bahimba ibintu by'urucanege bituma n'abandi batakurikira Kristo, batangira ko kuba abigisha bagiye kuba abigisha b'inyuma kandi bari bagize kumva ijambo rye, ndetse bari barabonye n'ibitangaza akora. None ikindi cyakurikiyeho ni uko iryo shungurwa ngo ryatwaye abantu benshi cyane. Abo bose ngo nuko bango baraje basanga Yesu aravuga ati ni bya biryo nabahaye nibi bitumye muzana, ati impamvu mvuga ngo mureke gushaka ngo nagiye he, ati nuko ari bya biryo nabahaye, kuko abareba intekerezo z'abantu bazizi. Aho ngo bavuye aho ngo bahitamo kumwanga burundu, bavuga ati turanamwanze turagenda. Yesu ngo nibwo yabajije intumwa zaravuga ati ariko se namwe mugiye, ati namwe se murashaka kugenda? Yes. Noneho Petero aramubwira ati mwami se twagiye he ko ari wowe ufite ijambo ry'ukuri. Abo ngabo bakiya basigaranye na Yesu niba abandi twageranye na bya 50,000 byavuye muri bya bindi byavuye muri bya 150 byari byanze ubutumwa. Noneho ngo abo 50 bari basigaye, ibyo 50 byari bisigaye nabyo byari bigiye kuzarana cya kigeragezo cya nyuma. Ubwo ndi kugera mbibutsa za ntambwe ukuntu ubutumwa bugenda bushungura. Abo ngabo kigeragezo cyabo, abo ngabo bari ku mugihe cy'intumwa, bari basigaye n'intumwa. Nuko igihe Kristo yari abambwe, bose bagize bate, bose barerukanse. Ni ukuvuga ngo icyo cyari kigeragezo gikomeye cyane kuri bo, kimwe nuko none bya 50 nari kubabwira byakura aya mateka, nabyo kuri ibyo 50 nabo babonye wa mwaka w'1844 Kristo atagarutse, bacitse intege baravuga ati koko bya bintu ntabwo ari byo. Bambo barababaye cyane, ngo bose barigenda hasigara abantu 50 bonyine. Abantu 50 rero basigaye mubagereranye na babandi bakeya, abo nabagereranywa na Yohana wagumye gukurikira Yesu kurinda bagera ku musaraba bamureba. Abo twamugeranye n'abagore n'ubundi bagumye kugenda bakurikira Yesu kurinda bagera ku musaraba bamubona byose, babo baragifite ibyiringiro bagate ko umuntu batumva hari ikintu kitagenda, hari ikintu kibazo gihari. Nuko rero ahangaha ngo cyo ushaka kubereka nuko hagati y'umwaka w'1898 kugera mu 1844 ahangaha hari umucyo Imana ari yatanze, ari byo tubona ubutumwa buri mu byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 kugera kwa 12, aho batubwira ubutumwa bwa marayika batatu. Ubwo tuzagira igihe cyo kuzabyigaho. Ni ukuvuga ngo muri kiriya gihe cya nyuma hari ubutumwa Imana itanga, kandi ubwo butumwa ikabuha itorero. Iryo torero ni ukuvuga ngo ni abantu Imana n'ubundi yateguye muri icyo gihe cyose. Abo ngabo ikintu ndagira ngo mbereke ikintu gikomeye cyane ahangaha ni uko iyi myaka iri hagati y'1898 kugera mu 1844 harimo imyaka 46. Iyi myaka 46 irahura neza n'imyaka ubwoko bw'Isirayeli igihe bwavaranwaga mu bubati Babuloni. Iyo myaka niyo bakoresheje nabo bari gusana Yerusalemu. Bari kuvuga ngo bari gusana urusengero rw'Imana. Bari kubaka urusengero rw'Imana nk'inzu, ariko none aha ngaho turi mu by'umwuka, ahubwo ntabwo turi mu by'inzu zubakwa n'abantu.
kuko ubwo tugomba kuva mu bintu bye turebesha amaso ngo tukajya mu by'umwuka. Nuko ahangaha nanone ndetse n'umugaragu w'Imana Pawulo aratubwira mu Bakorina rw'igice cyawe cya Bakorina igice cya 6 atubwira ngo turi urusengero rw'Imana, imitima yanyu, umubiri yanyu nirwo rusengero rw'Imana. Nuko iki gihe ukuri ijambo ry'Imana, ukuri kugomba kutweza, ukuri kugomba kutubatura ngo tubona muri Yohana igice cya 8, ukuri tugomba kutweza ngo tubona muri Yohana igice cya 17 ku murongo 17 umurongo wa 17. Uko kuri kwari kugeza igihe no kongera gusubizwa mu mwanya wabwo, kugira ngo cya gihe cy'umwijima watambutse wamaze imyaka 260 abantu bongera bagaruke bagira bate, bagaruka ku ijambo ry'Imana, bagaruka kubyera kuri Bibiliya. Aya magambo by'imyaka 46 nimusoma muri Yohana igice cya 2 umurongo wa 20, niho ayo magambo atwereka ko ngo batwemeza ko ngo urwo rusengero rwubatswe mu myaka 46, ndetse murabona ko aribyo bihura yuko muri mwaka wa 1844 kuko icyo gihe n'uvuga ngo urusengero rw'Imana rw'imitima y'abantu bari ukuri kwari kumaze kongera gusubirwa mu mwanya wabwo kugira abantu bagere mu nzira y'Imana. Ntabwo twashobora gukomeza ngo tujye mbere kuko numva twaba turiye kurushaho gutanga byinshi, ahubwo mureke duhagarikiye ahangaha. Ariko ikintu nakongera kwibutsa nuko nanone munyemerera akakanda aho bashyira ibyerekeye na 46 nubwo ahangaha turi kubona mu buryo bw'imyaka. Twibuke nuko nanone Mose ajya kubonana n'Imana, Imana yamubwiye iti uza umare, yamaze iminsi 6 ari kwitegura guhura n'Imana. Ku munsi wa 7 nibwo yagombaga kuzamuka guhura n'Imana. Yamaze iminsi 40, ni ukuvuga ngo muri icyo gihe yagiye guhura n'Imana yamaze iminsi 46. Muri iyo minsi 46 harimo iminsi 6 yo kwitegura, no ku munsi wa 7 agahura n'Imana. Ibyo ndagira ngo mbahaye akantu none twazarebaho tuzabyigaho kera. Iyo batubwira ngo isabato y'Imana ku munsi wa 7, ku munsi wa 7 baratubwira ngo iminsi 6 niyo kuba muri mu byanyu mukora byanyu, ariko no munsi wa 5 umunsi wa 6 hagomba ko kwitegura kudasanzwe, uko mugomba guca umunsi wa 7 ari umunsi wo guhura n'Imana. Nizo mpamvu bene data iyo twiga cyangwa tukigisha ibyerekeye n'ibisabato, umunsi wo kuruhuka, impamvu Imana bitubwira ngo nimuzane intekerezo zanyu zose muzerekeze kuri, kugira ngo mugire umwanya wo kongera, kuko bitagenze bityo ngo abantu bagumya kwibera mu by'isi. Ariko mu cyo gihe intekerezo zacu tugomba kugira ate tukafite umwanya wo kuzerekeza ku Mana. Nizo mpamvu isabato yera umunsi wa 7 nabwo muzongera muzayibona muri ibi byigwa kugira tuyibona, tuzasobanukirwa neza ukuntu ukuri nanone ku isabato y'Imana cyangwa umunsi wo kwera kw'Imana, uwo munsi nawo wasiribanzwe. Ariko muri uko gusiribangwa Satani wicara kugenda hanagura ibyo nk'uko tubibona mu guhera muri Edeni, nuko uwo mucyo n'ubundi ari Imana ngo ibishaka kugira ngo buri gihe cyose tubaze ku ntekerezo zacu, noneho ngo ikaduha icyo kigwa kirekire cy'iminsi 7. Icyo kigwa cy'iminsi 7 ngo n'umwana mutoya uvuka umaze gutangira kumenya ubwenge gatoya, ababona ko hari ikintu ko gikorwa ku munsi wa 7. Ibyo ngibyo ngo nanone ni ibigerekeranye n'ukuntu nanone ngo Imana iteganya gutegurira abana bayo aheza hijuru kuri uwo munsi wa 7 bagomba guhura n'Imana. Ni ukuvuga ngo icyo kigwa kiramutse ari ikigo cyari cyarahawe, ari ikigo cyahawe Adamu, ukavuga ngo Adamu ati umunsi wa 7 igihe barutegereje ngo umucuguzi uzamubona ryari muri kakawore yari afite, none Imana ikanyimubwira iti ku munsi wa 7 ku munsi wa 6 ujye witegura bidasanzwe, ati kuko buzajya bukeye bwaho dushobora kubona. Ntabwo nkubwiye ngo uyu munsi n'uyu, ariko umenye ko hari igihe tugomba kubonana. Ni ukuvuga ngo iminsi ye yose urumva muri icyo gihe gitoya cy'iminsi 7 yagomba guhora avuga ati umwami wanjye araje, umwami aranjye araje.
mbese mu ashaka kongera dutekereze neza, dutekereze turebe umuntu uba ukora akazi k'uburetwa, turebe umuntu uba muri prison, bakajya bamubwira bati umunsi wa nyuma wa gatandatu ati ubwo uzajya witegura, noneho bucya mu gitondo tuguha uruhushya rwo kujya iwanyu ukajya gusura abantu banyu, ariko noneho uwo munsi nurangira uzajya ugaruka muri prison cyangwa uzajya ugaruka muri akazi k'uburetwa. Mbese murumva icyo kintu ukuntu cyaba gikomeye cyo kugira ngo wumve ko uwo munezero cy'umunezero kigeze, ariko noneho yasaba tuyikurangira wa munsi wo guhura n'Imana niburangiye, wa munsi warahawe wo kuvuga ngo ujye usubire iwawe ujye guhorana n'umuryango wawe, ukaba umunsi urarangiye, ugomba wongera kuvuga ati ya minota iraje we, ya saha iraje, ngiye kongera gusubira muri bwa buretwa, ngiye gusubira mu gihe gikomeye. Ariko none byageza noneho ku munsi wa gatandatu, ndetse mbere yo kugera ku munsi wa gatandatu na mbere yaho ubutajya kuvuga ngo niba uwo munsi wagiye uko iminsi igenda igabanuka ugenda ushyira wa munsi wawe bazaguha uburenganzira bwo gutaha, ibyishimo niko bigomba kugira bite birushaho kuza muri wowe. Nizo mpamvu rero natwe mwe twiga ibyanditswe byera, noneho tukabona turi kugenda dusatira irangira ry'isi, twagomye kubifatamo umunezero kuko n'ubundi imibabaro yose muri iyi si tubona ngo ibyo byose n'ubundi ngo imibabaro ibaho kubera ubugome bwa Satani. Ngo noneho bavuga ngo wa mugome nyine wayazana ibi byose y'ubugome bwose tubona kuri iyi si, ati igihe cye kiri kurangira. Nukuri biragoye kugira ngo tubyumvisha mu ntekerezo zacu, ariko ngo ugusabana n'Imana ubwo tuzagenda tusoma ibyanditswe byera ngo bizarushaho kugenda bigira bite biduha ibyishimo n'umunezero wo kumva ko hari ahantu turi kugana heza. Ubu twebwe twigisha ibintu tuganira n'ibi n'abandi bagezanya bamwe bari hirya hino nabo tugera tuganira kuri ibyigwa, iyo turi kugera no dushobora dukurikije ubuhanuzi bwa Daniel kuko bwari biri tuzareba mu bihe bizaza, noneho tukabona turi gusobanukirwa n'iyi minsi turimo, iyi tariki y'uyu munsi tukaba tuvuga tuti ibintu turi kubona biri kuba turi gusobanukirwa n'ibyo ari byo. Ntabwo dukeneye kuvuga ngo runaka ngo weretswe iki, ngo wumvise iki, cyangwa se ngo umuntu abyuke mu gitondo aze ngo ngewe narose ibi ngibi. Oya, turisoma mu byanditswe byera, ubuhanuzi bwa Daniel burahonga kugira ngo butwereke intambwe aho tugeze. Noneho n'ibyahishuwe nabyo bikaza bigira bite biduha umucyo wa nyuma muri ubu butumwa Imana yatanze kuva mu mwaka w'1798, ubwo butumwa bwa nyuma bwerekeranye n'urubanza, ubwo butumwa nanone butwereka ya mikorere ya kagahembe gatoya kazarangiza isi, nk'uko ya mami nanone Imana yari yatanze Imana yerekana Nebukadineza ubwo Daniel igice cya 2 imwereke uvuga ati uko mama azakurikira imisikana irangira. Noneho ku gice cya 7 Imana ikayekereka Daniel ikavuga ati mukamenya mu buryo bw'inyamaswa, none kamwereka igihe ingoma y'Abaroma izarimbuka ikasimurwa n'amami 10, hakavamo amami 10, ayo mama 10 akavaho agasimurwa n'agahembe gatoya, ako gahembe gatoya nako kakikuza akagira igihe noneho kakaba karahawe imyaka 1600. Twagera mu byahishuwe 13 bakatubwira ko urwa rugomo rwakishe byari mu 1798 ko urwo rugomo ruzogera rugakira, ndetse ko kakazongera kagategeka isi. Icyo gihe mu washaka yatangira kubibona neza biri kugana. Nuko noneho iyo tubirebye neza wa mwaka 508 nababwiye, umwaka 508 aho isi yose yabaga mbese navuga ngo twavuga ibihugu byose byari bikomeye kuri isi n'Iburayi yose, ibyo bose abantu bose babaga bari munsi y'ubutegetsi bw'ubupapa bw'icyo gihe. Kuri bino mu byerekeye n'iyobokamana, ndagira ngo nimubitekereza neza ndetse murebye mugenzura amadini ariho kuri ubu ngubu, yaba ari amadini ya Kristo, yaba ari abasenga izindi bigirwamana, ababudisita, ababuda, abisilamu n'abaki bose, mugenzure namwe mu byo musaba muri kubona kuri iki gihe, mubigenzure neza, murasanga ko ikintu twita ngo urwungikanye rw'amadini rwaje. Ubwo nabwo wenda bari kigwa cyangwa n'abandi babikozeho ibyigwa kuri iyo kintu, kuri iyo ngingo.
mwazabona icyo kintu cyerekeye n'ukuntu ngo urwo rwungikanye rw'amadini icyo rwashohoje ni iki ngiki cyabaye muri 508. Iki cyabaye muri 508 cyasohoye ubwo mu minsi ishize, ntabwo ari kera, ku itariki ya 31 z'ukwa 10 muri 1900 mu mwaka wa 2017 ejo bundi muri vuba aha ngaha, nibwo nono abayobozi bose bitwaga ngo n'aba protestant ngo bose barahakanye inyigisho z'ibinyoma zabaga zigishwa ni Roma. Abo bose ngo barongeye baravuga ngo n'ubundi dushobora kuba twaribeshye, nta mpamvu zari zihari z'uko zari twagomba kuba twarigometse, none tugarutse iwacu. Ariko twebwe noneho ibyo byose byo tuzi ko byagomba kuzabaho, kuko byari biri mu buhanuzi ko hari igihe abo ngabo bose ngo bazagira bate ngo bakongera bakihuza. Muri uko kwihuza nyine murumva ko ari umugambi wari gusohora. Bene data, mubyiteho cyane, ndavuga ngo icyo ni ibyabaye muri 508. Amateka yari yisubiramo. Ibi byabaye muri 538 ubwo umwami Justinian yafashe ingabo z'akagenda akarwanya utwo dutsiko twari turi kwigomeka kugira ngo noneho ubupapa buhabwe ubutegetsi bwose. Ndagira ngo mbabwire neza yuko Ibyahishuwe 13 bitwongera kutwereka yuko aho turi kugenda tugana, ubu bari kutubwira ibyerekeranye n'ingoma n'ukuntu isi yose igomba kwihuriza hamwe. Ibyo bivuga ngo l'ordre mondial, le nouvel ordre mondial, abantu bose bakongera bakagengwa kimwe muri buryo bwa politike. Ibyo ngibyo ngo nuko nanone aho biri kugenda bigana, mwahandu bamwe muri kuhabona neza, ngo nuko noneho abanyamerika none ari bo none nk'abantu bakomeye ku isi, abo ngabo ariko none bazagira bate bagaha ubutegetsi ubupapa n'ubupapa bukongera bugafata ubutegetsi mu rwego rw'ubuyobozi bwa religion, bw'iyobokamana no mu buryo bwa politiki. Ndagira ngo rega mushatse muri kubibona, ndetse muri kubibona neza ko aho biri kugenda bigana, muri kubibona murumva ko ibyo mbabwira ntabwo ari ibyo ngende ntihimbira cyangwa ngiraje, ahubwo nuko ubuhanuzi bwari bwarabivuze kuva kera cyane mu myaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo. Byose byari byaragize byari byaranditswe. Nizo mpano ujya kubereka ko inzira tugendamo Imana tuyoboramo ni inzira iboneye, ni inzira urese atagombye kuyoba, ni inzira igaragara. Bene data, mpagarariye kuri aha ngaha, ibindi twazabireba ikindi gihe. Gusa icyo nashaka kugira ngo nsindagire ni ukugira ngo mbereke ko muri umwaka wa 1844 hari ikintu Imana yari gukora cyerekeranye aho batwereka ko ngo Kristo agiye gutangira wa murimo we wanyuma. Noneho nizo mpamvu kuva mu 798 hari habonetse umudendezo wo kugira ngo abantu bitegure gukora umurimo wa nyuma. Uwo murimo wa nyuma, ubwo butumwa bwa nyuma, ni ubutumwa tureba ngo burebana n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Tuzagira umwanya wo kuzabyigaho, tuzagira umwanya wo kubitsindagira kugira ngo twumve neza icyo ubwo butumwa bwa marayika wa gatatu butubwira. Ariko mushaka bene namwe bisomye mu Byahishuwe 14 kuva ku murongo wa 9 kugera ku 12, bongera bari kutubwira iki nanone, bari kutubwira ibya kagahembe gato cyangwa se iyo nyamaswa yakize uruguma rwayishe, noneho ikaba uburyo bizagira ko biho bikugenda bigana. Ni ukuvuga ngo cya ntambara bya bindi byari byarateye agahinda Daniel, akavuga bati ibi bintu bizageza ryari? Ubu ngubu nabyo nanone nibyo biri gutera agahinda abana b'Imana kuri iki gihe, kubona yuko abigisha b'ibinyoma bamaze kuba benshi cyane, kubona yuko abantu kuri ubu ngubu batazi aho bageze mu buryo bw'intambara iri kubera kuri iyi si. Intambara hagati y'ikiza n'ikibi, intambara hagati ya Kristo na Satani, intambara twebwe natwe ubwacu turimo. Ni ukuvuga ngo tuyirimo byanze bikunze, turi ku ruhande rwa Satani cyangwa turi ku ruhande rw'Imana rwa Kristo. Turi kumwe na Kristo cyangwa turi kumwe na Satani, nta wundi mwanya wundi kuko ari izinzira ebyiri zonyine gusa. Bene data, nongera kubahamagara kugira ngo twisuzume, turebe uruhande neza turimo, turebe kuko niba turi kugera mu mucyo w'Imana, turebe neza aho twaba duhagaze, kuko isi ye iri kugenda ishyira ku iherezo. Kandi bene data, abakiriro yacu nta handi ari uretse kuvuga ngo duharanire ibyiza, duharanire kugenda mu ruhande rw'ibyiza,
duharanire kujyana mu ruhande Kristo tuyoboramo. Nicyo mbasabira, nicyo nanjye nisabira, kugira ngo turusheho gushikama, kuko ibihe biri imbere bizarushaho kugenda bikomera. Nizo mpamvu mu myiteguro iri ubu ngubu, iyo myiteguro yo kugira ngo dushobore guhangana n'ibihe bikomeye biri imbere yacu. Imana igumye kutugirira neza, igumye kudufasha, gushikama no gusobanukirwa umucyo Imana tuyoboramo. Nibuke za ntambwe 3 nababwiye, intambwe 3 tuba tugomba gutera: kwihana, kwezwa, kugira ngo dushobore kugira dute gutambuka imbere y'intebe y'urubanza. Kristo ashobora kuvuga ati, kuko ashobora kutuvuganira ari umuntu bari gukora ubu ngubu, nyuma yakabo bakazavuga bati birarangiye, uko weragumye yere wandagumye cyangwa. Turahirwa turamutse tugiyenze dukize ibyiringiro kuri Kristo, tukagira ku mwanya wo kwezwa, nyuma akazaducunguza, akazatutambutsa intebe y'urubanza, bityo tukabaraganwa nawe mu bwami bw'ijuru. Nibyo mbasabira, kandi nanjye nisabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Murekere dushimira Imana kubw'ibi byiza itugenera, cyangwa kuri imbuto nanone iri kuba mu mitima yanyu, kugira ngo namwe ibyo muze gusobanukirwa mushobore nanone kubifashisha abandi. Imana ihawe icyubahiro mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo mbasabira. Amen. Data wera wenyine gukiranuka kose, uhimbazwe ubuntu n'imbabazi utugirira Data, bidutera ishyaka n'umurava wo kumva ko tugomba kuza imbere y'ubwiza bwawe. Ndetse Data, tukumva ko natwe inkuru nziza watushyize mu mutima, ndetse twubatse mu gihe nk'iki. Iyo nkuru nziza natwe twagomba kwisangiza abandi, kugira ngo tubereke ko hari inzira uri kutuyoboramo. Data, ndagusaba kugira ngo ufashe bene Data batanu bari mu mpande zitandukanye hirya hino, nabo mu murimo nk'uyu nguyu barimo, nabo bashobore kugera ku mitima ifite inyota yo gusobanukirwa. Ndagusaba kugira ngo Data, iri jambo ryawe urigeze mu mitima y'abandi bazabyumva mu bihe bizaza, cyangwa se n'abari kubyumva ubu ngubu. Data, bose ubakomeze kugira ngo bashobore gufata umwanzuro, bafate icyerekezo kizima cy'ubugingo bwabo. Data, icyo cyerekezo nibagifashe na bagenzi babo, nabo bababwire bati, koko burya hari ibyo tutari twarasobanukiwe, koko burya turabona ko hari ibyo twari twaribeshye, ariko bagira umwanya wo guhindukira, bagera mu nzira yawe uko bikwiriye. Ugumye wamurikire Data, ndagusaba nk'umwana w'umuntu, ariko wowe uzi ubwe byose kandi uzi ibyo bakeneye, ubibahe mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Inshuti bakundwa rero, murakoze. Ubwo tuzongera mu masaha ndaza kureba ubundi buryo bwanshobokera, niba hari ikindi kigo nenda cyashoboka gutambuka, ariko n'ikindi ntashaka kugikora umwanya, yenda nazagikora ikindi gihe, yenda mwazabikurikirana, kuko birajya bikwiriye ko tushobora kureba uburyo bw'ubuhanuzi, noneho tukareba neza. Hari ikindi gice noneho cyagomba kubereka aho cyarushaga kutwereka ukuntu Imana igenda itanga umucyo uko ibihe bigenda byigira imbere, no tukumva neza ko ngo iyo umuntu yanze umucyo aba yanze Kristo, aba yanze agakiza. Ntibikatubeho kuko twebwe turi mu miburo turi guhabwa, ahubwo namwe ubwanyu twongere twisuzume, turebe niba koko turi mu nzira, kandi nk'uko inkuru nziza tubwira bagenzi bacu, nabo tubabwira tuti koko hari ibintu twabonye tutari twarasobanukiwe. Imana igumye kubana namwe, kandi igumye kubafasha, tugumye kugenda mu nzira ikwiriye, mwese murusheho kugira amaherezo meza, n'abanyu mwese muri kumwe. Ubwo rero tuzongera ubutaha. Imana igumye kubana namwe.